Mwaramutse neza nshuti mwese mudukurikira ibihe byose hano kuri Shami TV. Nizere ko muri amahoro, nizere ko mwaramutse neza, nizere ko mumeze neza. Waramutse ute Clema? Mwaramutse neza, meze neza cyane. Yego, nanjye meze neza. Tumeze neza muri iki gitondo, ndabona ntabwo izuba ari ryinshi. Wenda shobora kuza kuva saa sita. Yego. Ariko ngo urona ko hari akantu kakabunda. Kakabunda kakab karimo kabeho. Gatameze ukuntu keza. Ariko ubundi mu meshyi wenda nubwo riba rigiye cyizuba. Hari ukuntu kera wajyaga wumva harimo akabeho. Uziko abantu bagiga banifubika mu meshyi. Niko byabaga bimeze. Hakaba hari imbeho ku mu meshyi. Haba ari imbeho ukuntu wenda hakaza gushyuha nko saa cyenda. Ariko kuva mu gitondo kugeza nko mu saa 5 ukumva arimo akabeho ku buryo abantu bamwe na bamwe bafite. Ariko buriya nko mu hirya gatoya atari nko mu mujyi nk'uyu nguyu utuwe cyane ukuntu harya akabeho kaba kariyo kubera ko haba hiyo n'ibiti byinshi hariyo ibyatsi bikurura umwuka. Birashoboka nka hariya muri ziyanshe nko mu mujyi iyo mu ntara no mu turere birashoboka cyangwa mu cyaro ahantu ibintu nk'ibyo. Hano bushobora kutagira buri ubwinshi bw'ubucucike bw'abaturage sometimes bishobora gutuma habaho uko kakayaga kataba successful nk'uko hirya hato hari ibiti haba hameze. Yego, urakoze cyane rero ko rero reka twinjire mu makuru. Reka dutangire, reka twinjire muri aya makuru. Reka duhere hano, dufite byinshi cyane turi bubabwire. Dufite amakuru ari mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Mu by'ukuri nyuma y'uko FRDC irashwe bikomeye uyu munsi wa none yatangiye izindi gahunda ngo yavumbuye undi muvuno. Ifite undi muvuno igiye gukoresha ngo ikiyama M23 bidasubirwaho, ikayemeza ibyo turabivuga. Ariko noneho mbere y'uko tuvuga ibyo, ndaza no kubabwira ukuntu noneho intambara yahinduye isura. Kugeza uyu munsi wa none hakaba hatangiye kwifashishwa uburozi. Uziko ku rugamba hatangiye uburozi. Hatangiye uburozi buriya bagiye ko. Ariko mfufere za sansiyo ko abakongomani bazi kuroga. Ngo bararoga cyane. Bazi kuroga basifite n'ukuntu bigihindura injangwe. Bari abantu bitwa bandandi, ihindura injangwe kugira ngo uhuye n'injangwe naho ni umuntu. Ni umuntu. Kera baramukubitaga wamuhinguranya, yanapfuga asanga ni umurambo w'umuntu mu gitondo. Aha. Muri make rero hatangiye kwifashishwa uburozi. Ibi byose turaza turabibabwira mu kanya uko ibintu byifashe. Hanyuma rero imirwano yongeye kubura hagati ya 23 n'ihuriro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Ibi turabivugaho. Ariko mbere y'uko Clema tujya kuri aya makuru adasanzwe mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, mu Rwanda batangaje ibyibanze byavuye mu matora y'abadepite. Yego, yatangajwe. Ariko mu kwiye kwatangaza n'ubundi byose bikomeje kuba mu mudendezo mu mutekano. Buriya nanone abantu bageze mu rwego rw'abadepite mu bindi bihugu usanga n'ubundi iyo bagize induru mu matora y'abaperezida bakomeza n'induru mu badepite ukuntu mbese. Ariko mu Rwanda siko biri, byagenze neza ku munsi w'ejo ku buryo ubona habaye kubitangaza kandi igihugu giteka gituje. Byatangajwe tayari by'agateganyo. Yego, by'agateganyo ngo mu badepite 53 batowe ngo mu buryo butaziguye mbatoye ngo abagera ngo kuri bangahe ngo kuri ngo mirongo menya batoye ngo abagera kuri 93 nce 7. Urumva? Yego, ngo byagaragaye ko umuryango wa FPR Inkotanyi n'indi mitwe ya politike itanu bafatanyije ariyo PDC, PPC nk'uko myine urutonde rumeze. Nuvuga ngo PDC, PPC, PCR, PCP na IDPR byatowe ku majwi ya 62.37%. Ubundi ni ukuvuga ngo aya mashyaka n'ubundi asanzwe afatanya na FPR Inkotanyi. Yego, yego. So aya ngaya rero urumva yaratowe, yaratowe. Hari n'andi mashyaka adasanzwe afatanya na FPR arimo nk'iriya Green Party, Green Party of Rwanda. Hari kandi na hari irindi rya PSD. PSD abana PSD mbera kuri buri. No, oya apana PSD, PSD ifatanya na FPR. Ahubwo yego iyo ndi waruko. PSD mbera kuri. PSD mbera kuri. Naryo ryabonye amajwi. Ryabonye amajwi. Hanyuma rero bakunzi bacu reka tubigemo, reka tubigemo mubyumve neza mu buryo burambuye ukuntu amatora y'abadepite ukuntu bagiye batsinda byatangajwe mu ijoro ry'ejo. No, ni iri ryakeye mu kanya.
yuko abanyarwanda bari bari imbere mu gihugu ndetse nabo mu mahanga batoye mu buryo butaziguye abadepite 53 baturuka mu mitwe ya politike cyangwa umukandida wigenga. So komisiyo rero yatangaje ko abanyarwanda batoye neza bagera kuri 1,830,000 ndetse n'abantu 59. Iyo bivuze amatora ataziguye hari umuntu wenda ushobora kuba atabyumva. Ubundi amatora ataziguye bivuze ngo ni amatora direct. Direct umuturage ajya kwitorera uzamuyobora. Akamujya inyuma cyangwa saka agahita. Ubundi buryo ariko ari we direct. Aha. Ariko iyo bavuze ngo ni amatora aziguye hari igihe akenshi usanga tuvuge nk'umukuru w'igihugu asanga atowe n'abadepite. Icyo gihe aba ari amatora aziguye. Ariko amatora ataziguye ni ukuvuga ngo umuturage yitorera uzamuyobora mu buryo buri direct. Hanyuma rero perezida rero wa komisiyo y'igihugu y'amatora yitwa Oda Gasinzigwa yagaragaje ko amatora muri rusange yagenze neza ndetse ashimira abayagize mu ruhare. Uzi ko mu magambo ye namukurikiye yavuze ati tuboneho gushimira abanyarwanda ku bwitabire bagaragaje muri aya matora kandi koko baritabiriye. Umumama rero avuga atuje, avuga atuje nyine ababyeyi bagira umwihariko, avuga atuje ya karakteri y'Oda Gasinzigwa aratuje. Hari abaministre tuzi bavugaga bakarishye ariko Gasinzigwa uko burumvise tu ariko avuga atuje. Iby'ibanze byavuye mu ibara by'amajwi y'abadepite batorwa muri ubu buryo bwerekanye ko umuryango wa FPR Inkotanyi n'indi mitwe ya politiki bafatanyije yingi twababwiye irimo PDC, PPC, PCR, PSP na UDPR watowe ku majwi 571,104. Ibi bikaba bingana na 62%. Urumva umutwe wa politiki ukurikiye n'ishyaka riharanira ukwishyira ukizana kwa buri muntu byo bita Parti Liberal PL rero ryagize amajwi 10.97% bingana n'abashyigikiye bajya kuri 1,957 632 abo ngabo batoye PL. Ishyaka riharanira demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD ryatowe na 8,870,000 nibyo 1,827 n'abantu 143 bingana na kangahe 9.98%. Hanyuma hakurikira ishyaka ntangarugero muri demokarasi PDI rifite abaritoye bagera ku 577 n'ibice 574 bingana na 5.81%. Hanyuma hasi haje gukurikira ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije mu Rwanda Democratic Green Party of Rwanda ni ryandi rya Dr. Frank Habineza yego byagize rero angahe 5.30% bingana n'abantu 462,290 mu gihe PS mbera kuri ifite abantu 559,526 bingana na 5.26%. Nigende rya mukabunane yego ya mukabunane rwose kabisa. Hanyuma rero aya majwi yatangajwe nyuma ya umukuru w'igihugu yagaragaje ko Kagame Paul yatsinze ku kigero 99.15%. Mugihe bari bahanganye mu Dr. Frank Habineza yagize 0.53% naho Philippe Mpayimana yagize 0.32%. Ariko tukiraho hari umukandida wigenga twatwibagiwe twatsinjumva Janvier wiyamamaje nk'umukandida wigenga uwo wagize amajwi 42,881 bingana na 0.51%. Yigenga niwe wari uhari wenyine yazajyamo bo reka dutegereze turebe bafite ukuntu babigena bakavuga bati wenda abangaba gutya na gutya ariko kuko yari umwe ntibamureka akinjira nawe burya uyu muntu urumva ari wenyine yujuje ibisabwa uko byagenda yari yamamaje hirya no hino mu turere. Uyu muntu afite ishyaka ryo gukorera igihugu, afite ishyaka ryo kuba yatanga ibitekerezo mu nteko ishinga amategeko. Ubundi bya bitekerezo nyine bikomeza ku muvuduko yego ni ukuri tubamubwiza tujya mu bundi buryo. Uyu nawe wabona rwose umuntu basabye ibyangombwa byose akabyuzuza akajya mu turere hirya no hino hose kwiyamamaza akajya ku rutonde rw'iliste y'itora. Uyu muntu nyamara wabona afite arigima nziza zo kubaka igihugu rwose cyawamenya. Hanyuma rero tariki 20 no komisiyo y'igihugu y'amatora itabaje ko abanyarwanda bose ko bitarenze
ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 7 ariko bizatangaza by'agateganyo ibyavuye mu matora ya Perezida wa Repubulika n'aya badepite mu buryo butaziguye naho ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 7 hazatangazwa amajwi ya burundu ibyavuye mu matora ya Perezida wa Repubulika n'aya badepite muri make icyo gihe rwose tuzamenya neza nimba abavuye donc ibyavuye mu matora mu buryo bwa rusange mu buryo bwa burundu nuko rero mu byukuri mu matora nuko byari byifashe nuko nguko umuntu yavuga ko byagenze kandi komisiyo y'igihugu y'amatora yabitangaje rwose mu buryo bwiza nijoro cyane mu gicuku mu masasaba ntabwo yicara ntabwo yicara oya mu iki gihe hari indirimbo kera muri 2005 y'umuhanzi yitwaga Dusaba Alex yagiye ivuga ngo muri iki gihe ngo umuyoboro ungeze aha makuru mufite akazi kenshi umuyoboro ungeze aha makuru ufite akazi kenshi urabyibuka hari igihe nyine aba ari akazi kenshi hari igihe cy'akazi kenshi bo ntitwasimbuka gato tukajya mu burasirazuba bwa Congo tukabwira abantu ukuntu ubu ngubu intambara yahinduye isura abantu batangiye gukoreshamo amarozi kwajamo cyane rwose yajemo amarozi rwose nta bintu byinshi ubu ngubu nta mikino urazana ibintu byinshi barahita bakuroga uravuze ubuhuha urumva yahinduye isura amarozi yajemo ni amakuru aturuka mu mujyi wa Butembo mu ntara kivuye ruguru avuga ko urubyiruko rwaho ruri guhabwa cyangwa gusiga imiti ibafasha kurwanya umutwe wa 23 rukayirusha imbaraga bityo ukaneshwa ntugire ibindi bice wigarurira urankurikiye ni ukuvuga iki ariko video ugiye nayibonye nabonye video mu mujyi wa Butembo aba urubyiruko rw'abazarendo n'ibiki hari umuntu ubona w'umusaza afite ibintu by'imiti ari kugenda asiga abantu ubwo nyine ngo ari kubasiga imbaraga ngo ziraza gutuma badatsindwa neza ntabwo biriya byakora ku mbunda niyo batanabizi ntabwo bikora urusasu my friend ariko subwo ntibabakira buri rusasu rumeze buri rusasu uziko n'inzoka kugira ngo irye umuntu ufite imbunda kubera ari amavuta yoza imbunda cyangwa n'imiterere ye ntabwo bishobora gufata kubera ko bari abasanzwe banaroga no kugendera mu kirere n'iki gusa ushobora kwibeshya ngo ugiye ku gataro bakaguhanura ariko mu by'ukuri ariko sekerema buriya burozi ari ukuntu tubwire nk'umuntu uturuka hariya hantu uburozi bwa hariya abantu baroga ni bantu kibunde ni bande bose bararoga bagira ibintu byo kuroga abakongomani kandi uburozi buba mu bantu benshi ku isi irasitire yo kuroga ubundi buryo abantu bakoresha butari bwiza bwo kwangiza cyangwa kunetralize mugenzo cyangwa ikindi kintu runaka by'umwihariko hari ahantu rero hari ahantu rero Butembo urumva mu bandandi ntabwo byaburaho no kuva na kera basanzwe bagira uburozi bararugada bararuga ibyo bitakohereza imyuka mibi kwihinduranya abantu bakihindura imbwa abandi bakihindurira amapusi umuntu usanga ahinduka injangwe barabikora dukurikiye barabizi ko hariya barabikora rwose zirambaraga barabikora hahandi ashobora kuza agatera ibintu mu murima wawe imyaka ikarumba barabikora ibintu byo kurugana birakorwa ariko noneho iyo byageze ku rwego ruvuga ngo bagiye gukoresha zira sisiteme urugamba rw'amasasu n'imbunda rwa politiki rwarabananiye urw'amasasu rurabananiye noneho n'umwirwa imiryango igisirikare nabo bose baje kubafasha imirwanire birabananiye bagiye muri sitire yo kurogana iyo sitire irashoboka ubwo icyo gihe ni ukuvuga ngo ni ukwirinda bari abantu bari kurwana buriya n'imigezi bayiroga n'amazi bakayaroga birasaba ngo attention nyinshi ibeho kuri ku bagize umutwe wa M23 AFC uburozi burashoboka ko video nturi kuyibona ntiyagutera imyuka ibintu bye bimwe na bimwe bari iterabwoba ariko hari bifata ibi bintu ntugire ngo ni imikino reba kuri iyi video urabona abasore hari umuntu nyine ari kugenda afite ikijerekani gisa nabi ukuntu ari kugenda basomesha noneho babambitse ibintu mu mutwe byo banywa babanywa ibintu bya droga bibagira abasazi bakiyahura bakaba bakwirukanka nko mu kigo cyangwa ahantu bakeka 23 iri ariko urabona ukuntu abantu babyitabiriye babyitabira n'imico yabo barimo bagira ibintu by'agakungu nk'aka ngaka abantu ni benshi benshi urabona ko reba ni ukuri urabona abantu
urumva barabaha ibintu byo kunywa umuntu baramuha ikintu akanywa reba tuba bafite ijerekani reba noneho ikintu banyweramo kiratangaje reba n'utuntu bari kugenda bazunguza ku ruhande yego reba iyi miti igibaho ari kubanza none mbere yo kunywa arabanza akikora mu mutwe noneho reba uyu nguye afite ikintu nacyo gifite ibintu bimeze nk'ibishene agira ngo bamusukiremo bakunzi bacu nubwo ngo bavuze bati M23 byanze bikunze turayistopa uri kumva abakurambere ngo demvoke niko bari kuvuga abakurambere bitabajwe bitabajwe ku buryo buri traditionneli kugira ngo pour empêcher les rebelles M23 no urumva kugira ngo batazazamuka bajya butembo na Ben nabwo ati bagume kanyabayonga bagume kirumba ariko nta turabatsiritse hano ntibakandagira hano ntibakahakandagira ibi bintu biraza kuba successful ntabwo byakunda kubera ko ntabwo impamvu muri biri aravuga ngo umuvumo udafite impamvu ntabwo ujyufata ntuzi ko byanditsemo yego umuvumo udafite ukabona ubwo afite ubwo bubasha bwo gutanga umuvumo ko hari ibintu bikera abantu bizereragamo banza n'ubwo hari igihe byaba bikora umuti ariko umuvumo udafite impamvu ntukunda ntabwo bano bantu bigira gutya aribo barya bica bakanabaga bakanatwika bakabarya abantu babahema babarendu n'abaki bose bakeka ko ari mu bwoko bw'abatutsi gutyo byemere byose bakora byivangura n'amacakubiri ntabwo bakora ibintu bijyanye no kumva ko aribyo rakomeza kubafasha ku imigirire mibi ngo bifate bishatse kuvuga ko rero uburozi hari ukuntu uburozi da imyira myuka mibi ushobora bisaba kuba gutira attention uko uburozi bubaho rwose bugashoboka ariko noneho ntabwo nizeye ko tekinike zo kugira gutya zabuza strategi z'intambara ziri kuri tere gukomeza gukora ntabwo bikunda ahubwo bakabeba umuti bakabeba uha abafardese babo kugira ngo bagire resistance yo kurwana ngo urubyiruko rwose bari kurusomesha ngo urubyiruko rubarirwa mu magana rwamaze guhabwa imiti bavuga ko izabafasha gutsinda mu Ventura no kuyitangira ntibashe kwinjira mu mujyi wa Butembo cyangwa Ben rero abahabwa iyi miti ni urubyiruko rwo mu bwoko bw'abandandi n'abandandi n'abakuru so nk'uko rero inkuru ikomeza ibivuga iyi miti uru rubyiruko rwayihawe rwayihawe kugira ngo rubafashe kugira ngo bakomere bagire imbaraga hari noneho ariko banakumire M23 ibyo bibaye mu gihe umutwe wa 23 n'ubundi umaze kugira ibice byinshi bigarurira yotse twari ya Rubero Rucuru Masisi ndetse mutwe twari ya Nyiragongo rero ni imigi ifite ipakanye cyangwa se yegeranye cyangwa igikorana bugufi na Goma uzwi nk'umurwa mukuru w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru hagati ari ku munsi w'ejo uyu mutwe wa 23 wafashe nanone kandi umujyi w'ingenzi wa Kirumbu Kirumbu urumba ni santere y'ubucuruzi herere muri teritwari ya Masisi n'ubundi uyu mujyi rero uje wiyongera ku yindi n'ubundi yafashwe mu minsi ishize irimo bibwe n'indi yafashwe ahagana ku wa mbere w'icyumweru gishize nk'uko bimeze nk'uko bihagaze aka kanya kuri tere uburozi rero uburozi rwose ahubwo ati turabaroga ni makenga turakuroga buriya niwe bari kohereza ni makenga mbese kuri bo makenga makenga niwe bari ati ntabwo wavanza ibyo wigira byose ntabwo wongera kugira resistance yo guhagurwa ahantu uri iyi miti ntabwo nyizereramo ariko nzi ko kuva kera aba bantu barogana bararoga bagira ibintu biri strategique by'uburozi ku buryo bisaba kubitondera niba bagabiganye nabo nese ntabwo uzi ko ari abantu baroga yakora nko ku mutwe w'umuntu ibitekerezo bigahinduka ntabwo uburyo ushobora kugenda utwaye imodoka usinziriye ukagira impanuka waburagiye uzi ukuntu iriya miti biteye ubwoba iriya miti irakora umuntu bamukoraho neza bikarangira imiti irakora ariko umenye ko M23 AFC bo ntabwo bakoresha uburozi gusa bibuke ko abandandi n'abatembo benshi bazi ukuri none si ubwo habaye hari abandi bandandi barimo M23 cyangwa AFC
nabo bagira izindi mbaraga zinetralize ibi. None se bo nabana barabaza aho bagiye kujya baraha zinetralize ibi kandi habamo no muri mbandande habamo M23 none se nibuka ko wa wundi ejo bundi washyizweho nk'umuyobozi wa Kirumba Kirumba ari so umundandi muzare ndo umundandi arabizi baraziranye bivuga barimo iby'abana naho hanyuma rero reka dukomeze n'ubundi muri iki gihugu n'ubundi imirwano yongeye kubura mu buryo bukomeye cyane hanyuma ni irakaze mu byukuri mu bice mu byo muri teritwari ya Masisi mu narage vuye amajyaruguru rumvikana biravugwa ko ari ihuriro ry'ingabo z'ubutegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo byagabye igitero mu bice bihereye mu misozi iri hejuru ya Sake hari abarwanyi be 23 nk'ahitwa Ndumba Kabase n'ahitwa Mushirwa utu duce rero twagabwemo ibitero bikomeye maze M23 yirwanaho mu buryo buri professionnel nk'uko isanzwe bigenza aya makuru avuga ko ari abasirikare 5 ba FARDC bahise bakubitirwa muri ibyo bitero ku ikubitiro abandi 3 barakomereka bikabije hanyuma rero ibi bitero byagabwe mu birindiro by'umutwe wa 23 abarwanyi b'uyu mutwe basubije inyuma ibi bitero ndetse ngo bakomeza no kujya imbere aho kuri ubu bari mu bice bya Bweramana bagane Minovu yego ni wakase nyine mu tetora kare yakare mu ntakivuye amajyepfo yego hanyuma rero aha urse ni FARDC na bazalendo bashaka kuva na FDL bashaka kuvana aho inventua yabavanye yabatse yego yego aha barashaka gusa naba nabigarura uduce n'undi mu inventua yagize bantu batereka duze batereka tubate tubagabe ibitero turi ko twahisubiza arahari kuko iyakse nyara kubwiye niyo musozo ari kuvuga ni ya misozi iri hejuru ugana Minova niyo musozi umuhanda uva mu Isake wambuka iri kiriya uriya mugezi wa Gihira ukomeza Minova epfo nyine muri teritwari ya Karehe ni ukuvuga ngo hari urabona ko ikiyaga cya Kivu umubwira ngo traffic ikiyaga cya Kivu ikontororwa ubu ngubu muri kariya gace ikontororwa na M23 noneho niyo misozi irakontorora kubera ko n'indege igihe cyose uretse ko bashaka amahoro ariko n'igihe cyose ahantu bari indege zirahazamukira zikamanukira zijye Goma naho barakontorora rero bantu bari kurwana kugira ngo babavane muri utwo duce turi strategic tumeze gutyo yego yego hanyuma rero ni imirwano ikomeje gukara mu gihe impande zombi ziri mu minsi ya gahenge kategetswe na Leta Zunze za Amerika na gahengero katangiye kwa gatanu w'icyumweru twashoje ariko imirwano ntigeze ihagarara kuko yahise yubura nyuma y'iminsi ibiri gusa agahenge gatangiye kugeza ubu rero ni imirwano ikomeje hagati y'impande zihanganye kandi biragaragara yuko ntawemera ntawenda gushyira intwaro hasi kubera ikibara ko M23 bayigabaho ibitero nk'uko ibyivugira bayigabaho ibitero nayo ikavuga ati okay natwe noneho ntago turi abana nta nubwo turi aho ngo dukuruwaza amaboko gusa twakuruwaza amaboko bakaturasa urumva hari igihe Lieutenant Colonel Wiringoma yigeze avuga ati ubwo nyine ati murashaka ati duceceke nyine mutwicire kurwara nk'inda ati mutwicire kurwara nk'inda ati twebwe se ati kubera iki so reka rero n'ubundi tukiri muri iki gihugu kuko dufite inkuru nyinshi ziri kuri terrain inkuru nyinshi ziri mu burasirazuba bw'iki gihugu aho igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo cyasabye abaturage kukihangana ati ni ukuri mutubabarire rwose mwibe mwihanganye ni ukuri mwihangane hari ukuntu buri cyo ubwira abaturage Clément none se iyo ugeze igihe abaturage bajya gukoresha uburozi bisanzwe byabo ubundi buryo bwose bwanze bwanze pe kuko bw'amasengesho bwo ntibukibaye uko nibagise oya ntago bagise ngo byakwemera amasengesho nayo ni byayo nakubwiye ngo umuvumo udafite ukuri kwa rwose ntishobora gufata rero ari igihe buri cyo ubwira abaturage ugakomeza kubihanganisha ariko barihangana gute urumva nk'ubu nyine FARDC yavuga ati mutwihanganire yabibabwira nyuma yuko ibice byinshi byafashwe n'umutwe witwaje intwaro iwa M23 mu ntara y'Ivuya Amajyaruguru rero mu ruzinduko umugaba mukuru wungirije w'ingabo za Kongo ushinzwe ibikorwa bya gisirikare n'ubutasi naramubabwiye ejo bundi yitwa Major General Jack Charigonza Nduru rero uyu nguyu nyuma yo kagikorera uruzinduko mu tetwara ya Beni yasobanuye ko bafite umugambi wo kwisubiza ibice byose urumva ni ibisubizo rero byashimangiye icyifuzo cya perezida wa societe civile muri Beni wagize ati twizeye ko ibice byafashwe na M23
bizisubizwa n'ingabo zacu zifatanyije n'abaturage. Minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu yitwa Jacqueline Shebani nawe wari mu mujyi wa Butembo yasabye abaturage kwizera ingabo z'igihugu abasezeranya ko zizisubiza ibice zambuwe na 23. Urumva reka nkubwire ukuntu yabivuze. Nsomera yavuze ngucye. Yagize ati murabizi ko hashize icyumweru kirenga perezida akoranyije inama nkuru y'ingabo abofisiye batandukanye bari mu bikorwa hano bagiye Kinshasa. Iyi nama irakomeje kandi mu gihe gito imyanzuro izabagarurira icyizere. Reka nkubwire wowe rero abaturage twaragowe ibipindi gusa pe baragukubita igipindi mu 23 gafata ahandi urumva mu byukuri bazemera bazemera Butembo na Ben na Bunia nayo yaguye hafatiwe rimwe imwe bafatiwe rimwe aba bari gutera ipindi ntabwo azagaruka kuko hari kimwe cy'indege ni ho burira hari ahantu yura ibigo by'indege bimara gufatwa kora ntago bazongera kubona undi muntu uvuye Kinshasa vuba so amugani bajya bari gute se bamanukira Meja General Rico Charigonza na Ministri Shebani bagira uruzinduko mu majyaruguru n'intara ya Kivu y'amajyaruguru nyuma yaho mu kwezi kwa gatandatu 2024 M23 yafashe ibice byo muri teritwari ya Rubero birimo na Kanyabayonga neza neza barahafata barahanwenza baravuga ati aha ngaha ni mu kwacu n'ubundi hamye ari mu kwacu barahafite buriya aba Batembo kubera ko Batembo baho kuva kera bakunze kugira resistance ni ukuvuga ngo ntibumva ukuntu mbese urumva ko bakutangira imyigaragambyo contre M23 batangira ibyo bintu byo by'iterabwoba ngo by'amarozi rero uko byasa kose urugamba n'urugamba kandi ukuri igihe cyose guhora gutsinda n'imbere y'uburozi kuri kuratsinda ukuri ngo gutsinda n'uburozi cyane ariko ngo babibahaye bati mwebwe urumva mwebwe musomeho sha umuntu umwe arahita aba intare arahita aba intare rwose arahita ajya kwiyahura bazabyumva reka twikomereze bakunzi bacu rero reka wenda tube turetse byo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu by'ukuri hari ikintu cyabaye ejo bundi urabona wahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyakubahwa Donald Trump baramurashe ariko rero bino bihugu nabyo biratubeshya kerema hakose ko bivuga ko ari twebwe tutagira umutekano bikavuga yuko ngo byo ngo biradadiye ngo bizi demokarasi ngo bizi ngo bifite demokarasi ngo yadanje ntawabica muri humye bigasperviza amahanga by'umwihariko Afurika noneho biba byatanze ngo ni intwaro kuko Putin we yarabyanze ko akomeza kuyoborwa nabo noneho ukajya kubona ukabona perezida nk'uyu Donald Trump igihanganye noneho ni umukire n'umuherwe nabonye New York hari inzu yiwe urumva hari inzu zanditseho Trump amavira bahita gutera ni amahoteli meza Trump naho indege afite indege afite uziko dore kamwe nkubwire agira uruganda rukora inzoga zituruka mu mizabibu urumva agira makawa agira n'umukire n'umuherwe cyane agira inzu nyinshi cyane utabara amagorofa maremare yanditseho Trump yose aba yanditseho Trump Trump ni umuntu wakoreye amafaranga cyane uyu mugabo rero arimo arashaka kongera kwiyamamaza murabizi yuko muri 2016 yariyamamaje nibyo yatsinda Hillary Clinton oya dore ukuntu byagenze bahanganye ariko kuva 2008 Obama yarategetse manda ya mbere irangiza 2012 ategeka ya kabiri irangiza 2016 uziko ari byo 2016 rero yariyamamaje atsinda Hillary Clinton yego Trump tsinze da Trump rero aba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika imyaka itanu irangiye 2020 bakora amatora
aratsindwa atsindwa na Biden, Joe Biden w'umudemokrate aratsinda dore ko uyu mugabo ari umu Republican aratsinda ubwo iki gihe Trump yaramaze yarakoze manda imwe yarakoze manda imwe manda imwe rero ewana yarangiye abantu baramurambiwe yarumushaka yari umuntu wakoraga ibikorwa ewana ubona bidasanzwe agafata ibyemezo bikomeye ariko reka nkubwire Clema bajya bakunda kuvuga batafrika nta demokarasi mugira bagategeka yuko abahunga amashyaka menshi bati ubwo nyine igihugu kitarimo amashyaka 30 ubwo nta mutekano gifite nta na demokarasi bagira muri Amerika uziko bagira amashyaka abiri gusa bura nta wundi wonge wemerewe kuzamura umutwe ngavuga ati wena nashinze akantu kagashyaka nanye ndashaka ko kazamuka kakagera hejuru bura wakibeshya ntabwo kandi barabyubatse aribyo baragenderaho abademokrate n'abagitugu bafite igitugu basetinze kibitwa abademokrate n'abitwa abarepublikani abarepublikani rero bafatwa nk'abantu b'abaherwe nyine bakire abarepublikani abademokrate akaba ari icyiciro cy'ishyaka ibintu by'abaturage abarepublikani n'abaherwe cyane n'abaherwe hanyuma rero noneho rero ejo bundi ubwo yaraswaga birumvikana abantu hirya no hino bakomeje kuvuga bati pole sana ibiki n'ibiki uyu munsi wa none rero perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yihanganishije Donald Trump urumva yarasiwe muri leta ya Pennsylvania muri Amerika ubwo yari ari mu bikorwa byo kwiyamamaza kongera kuyobora iki gihugu birumvikana anavuga ko ibikorwa by'iraswa rye ari iby'ubugwari urumva hanyuma no butumwa rero perezida Museveni yanyujije kuri Twitter ndetse akomoza kuko abanya Uganda bari kumusengera we n'umuryango we n'undi muntu wiciwe muri ibyo bikorwa Kaguta Museveni yavuze ati numvise iby'igitero cyagabwe ku buzima bwa Donald Trump kuwa gatandatu hanyuma mu izina rya guverinoma n'abaturage ba Uganda ndetse no mu izina ryanjye bwite ndifuza kugaragaza akababaro twatewe n'ibyabaye kuri nyiricyubahiro Donald Trump perezida wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni yatangaje kandi ko ibyo kurasa Donald Trump ari igikorwa giteye ubwoba ndetse cy'ubugwari bityo ko gikwiriye kwamaganwa kuko gishyira mu kaga ubuzima bwa Donald Trump n'ubw'abamushyigikiye perezida Yoweri Kaguta Museveni yihanganishije umuryango w'umuturage waguye muri ibikorwa byo kwiyamamaza no kurasa kwa Donald Trump gusa Trump yarashwe ku gutwi tariki 14 z'ukwezi kwa 7 ubwo yari mu bikorwa byo kwiyamamariza kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyuma y'umunsi umwe yarashwe urwego rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika rushinzwe iperereza FBI rwatangaje imyirondoro y'umusore imyaka 20 y'amavuko 20 n'amurashe y'amavuko witwa Thomas Matthew Crooks ko ari we wagerageje kwica Trump uyu musore we wahise araswa n'abashinzwe umutekano wa Trump ndetse agahita apfa FBI yagaragaje ko yari yariyandikishije kuri liste y'itora nk'umuyobozi w'ishyaka rya Republican mu gace ka Battery Park kari muri Pennsylvania uri kubyumva andi makuru agaragaza ko nubwo yandikishije mu ishyaka rya Trump mu kwezi kwa mbere 2021 yigeze gutanga umusanzu w'amadolari 15 mu ishyaka ry'abademokarate rya perezida Joe Biden aka gahungu kari gafite amashagaga ni ukuri ko Imana bankubwira hari abantu babaho ugasanga hari amashagaga ibaze kugira amashagaga na gutya akajya ku kubihangara akanabigeraho ari kubura yabigezeho ariko reka nkubwire ariko abantu bateye ubwoba urabona bariya muri Amerika rero biremewe kugenda n'imbunda iyo wumva uyishaka rwose uragenda ukayigura ukayitunga nta birenze urumva ubwo rero aka gahungu nako kaje mu bikorwa byo kwiyamamaza bya Trump karaza kazana imbunda ubwo rero gafite urwango n'iki kubera impamvu runaka hanyuma karangije akuri kandi ndebe uko gasasha ariko aka kantu yari hejuru y'inzu urumva kavutse ku itariki ya 20 aka gahungu karashatse kurasa Trump reka nze mbabwira amateka yako muri make wakabonye ukuntu kameze aka gahungu kavutse ku itariki ya 20 z'ukwa 2023 rero ni umunyamerika rwose wagerageje kwica Trump wahoze ari perezida wa Amerika ubwo yari ari mu bikorwa byo kwiyamamaza uri kubibona urumva yaramukomerekeje ubwo rero yaje guhita yicwa nyine
inzego z'umutekano ziraza iperereza za FBI. Ya. Uzi yuko yigaga muri Community College of Allegheny County. Ikintu cyatumye amenyekana no kugerageza kwica Trump. Ariko abantu baba bafite urwango yakoresheje imbunda yo mu bwoko bwa AR-15 style rifle. Katse turebe ko ntibimeze we. Uzi ko uyu mutipe yari afite imbunda ikaze. Yari afite imbunda iteye ubwoba. Yari ayifite. Uzi ko ni za mbunda z'aba snipers. Nubundi wumvise ko ntago rusasu rwaturutse ngo rwiyamire yego ni rwose ransiye ni ya mbunda y'aba snipers abadukurikiye niba mujya muri aba filime mukabonamo ba mudahushwa ya mbunda bakoresha ku buryo umuntu yumva bamurasha ariko itavuze niyo bakoresheje. So rero yuwereka guta Museveni perezida Uganda yabwiye Donald Trump ati rwose pole sana ihangane ntakundi ko twebwe n'abagande twese turi kugusengera mu by'ukuri. Hanyuma rero reka tuve kuri Donald Trump na yuwereka guta Museveni muri Kenya ntago byoroshye. Muri Kenya umuriro wongeye kwaka. Ukomeje kwaka buryo bwa buryo bwa bwetwekereye izira strategies bari umuriro ukomeje kwaka ku buryo urubyiruko ukuntu rwasuka imyigaragambyo rugenda rutegeka no kuvuga ngo rukoresha imvugo zwa ngo ruto egura nukwegoza ruto must go niko bari kuvuga mu byukuri baramwanze cyane uyu muntu baramwanze reka nkubwire habaye imye ariko ngereka nkubwire sinzi wenda resistance z'abantu kuntu zingana ariko gende ruto nagira nabaha uburenganzira bagatora undi kubera ko urumva none se bizagenda bite kuko bikomeje kugwamo abantu benshi noneho ruto strategies zose ejo bundi yagerageje no kujya kuri Twitter akoresha space aravuga ati reka ndi kuri space ni mumbwire ikintu mwifuza ko nkora ni igiki. Uru rubyiruko rero ngo n'abagenzi abagenzi bawe bavutse muri 2000 yego kugeza uyu munsi bafite imyumvire iteye ubwoba yo kuri TikTok ariko se urabona rero uru rugendo abagenzi bafite ruzakomeza n'undi wese wajyaho bazakomeza mu challenginga kubera ko ari ikibazo gikomeye cyo mu isi ya none cy'urubyiruko rwishora mu biyobyabwenge sometimes ugasanga imigabo n'imigambi cyangwa imirongo bagenderaho babakora imyigaragambyo itari bya cya cyerekezo kivuga ngo yenda urubyiruko rurashaka iterambere rirambye ku gihugu. None se reka wera tubajyurire muri iyi nkuru gatoya ubundi tugaruke tubabwira uko ibintu byifashe. Hashize ibyumweru 2 muri Kenya isa nk'iri mu gahenge kuko byari byaratujemo gato nyuma y'uko urubyiruko ruhanganye rugabanyije imyigaragambyo rwakoraga rimaze guhitana abarenga 40. So ibyatumye perezida William Ruto asesa guverinoma mu rwego rwo kwerekana ko yumvise amajwi y'urubyiruko gusa ibyari ukwibeshya gukomeye kuko imyigaragambyo yongeye gukaza umurego kuva kuri uyu wa kabiri. Ibihumbiro by'urubyiruko byiraye mu mihanda bisaba ko perezida Ruto agomba gukomeza gukora impinduka muri guverinoma kandi ngo ntizigarukire gusa mu kwirukana abaminisitiri ngahubwo zigakomeza zikagera no kwirukana baguverineri n'abayobozi b'inzego z'ibanze ahanini bashinjwa kwimakaza ruswa. Ruto kandi ari gusabwa kwegura ku giti cye kuko nawe anengwa uburyo yakoresheje mu gukemura ibibazo biri mu gihugu bityo ingaruka zikaba zitagomba kugera ku bandi we ngo zimusize. Uyu mugabo wavuze ko yiteguye gukomeza kuganira n'urubyiruko arasabwa rero byinshi birimo gukora amavugurura yatuma Kenya yishyura imyenda ifite ikabikora itongereye imisoro ituruka imbere mu gihugu kandi itanagujije indi myenda mu mahanga. Si umukoro ukomeye cyane baramwa bati iyeranje wishyura iyo misoro kandi iyo izo nguzanyo uzishyure utongereye umusoro kandi ntibihungabanye n'izindi nzego zose z'igihugu. Ntago byiboroshye none urukumva ko baramusaba kweguza abaguverineri n'abantu bose bo mu nzego z'ibanze
bo rekane nkanye umboni unzo kwibonamo abaturage bafite amakuru cyangwa ibibakorerwa mu nzego zibanze ibyo bishobora kuba rukuri kuba bashobora gusabwa ruswa batotezwa cyangwa se muri make bafite ukuntu bayoborwa ukuntu batishimiye ariko se bumva mu president zaza akabikemura kurusha biriya mu ruto arinde eske haraho hano ugeze ubona bavuga uwo bashyira imbere uwo baproposa reka nta baproposa ibiro ni uguteza akavuyo byibuze baproposa umuntu yavuga ngo najyaho yenda baramwumva hari ituze ariko igi cyose badafite uwo baproposa William Rutaragaragaza ati ngiye ninje igihugu kiri muri crise economique cyaterwe n'iminyenda ibihugu bifata imyenda no kugira ngo twishyure imyenda nuko azamurwa ibintu bimwe na bimwe none yemeye ko atabisinya biguma ngo izaba izindi strategy zakoreshwa bo ntibashaka mastigo icyo bashaka ni uko rutunga vuba wagira ngo bo babishobora ariko reka nkubwire rega iyi si y'ubu ngubu iyi si nese ntitwari turi kuvuga ukuntu uriya mwana w'imyaka 20 yagerageje kwica Donald Trump yego abana b'iki gihe bafite reka nkubwire sinzi nimba ntago mvuze ko ari bose ariko ijambo cyane niba ruko abantu basigaye bahora kuri Twitter nako kuri Instagram bahora kuri TikTok nyine bibera muri ibyo ngibyo mu byukuri bafite imyumvire igoye ariko tukiraho ngaho ntago TikTok Instagram YouTube ibintu byose by'inkora nkoranyambaga ntabwo ari bwo byongoza urubyiruko gukora nabi kuko bakora nabi none saka kanya tuvugishije ukuri William Ruto ni urugero aba bose birara kabone rwa bari bintu bingana gute kuma bombe n'amasasu ntabwo bagucecekesha bikarangira kubera ko buri iyo abana urubyiruko rumeze gutya ntabwo wakwizera ko rwinshi muri rwo rutafite amadroge mu mutwe ako krema ariko reka nkubwire rwinshi muri rwo dukomeye dukome n'ingasire amakuru yari ahari muri Kenya nuko ngo abayobozi uziko ngo umuyobozi yajyagaho uyu munsi ejo akaba ari umukire wo ku rwego rwo hejuru kanoneho uko bakira ni ku ubuzima bw'umuturage muri Kenya wenda abantu bari muri Kenya baraza kutubwira muri Kenya attention utaza kugira ngo ni nka kwa kundi Kampala ugira gutya ugasanga urajya hariya ukarya ikintu ku muhanda Kenya harahenze cyane ubukode bw'inzu inzu ikampara wenda wabona ku madorari wenda 60 muri Kenya nago bishoboka ibyo kurya birahenze transport irahenze noneho baherutse gushyiraho umusoro wa parking silver plate uzi guparika imodoka muri Kenya parking yonyine biragoye amazi arahenze umuriro urahenze ubuzima bwageze ku kigero abaturage bavuga bati ibi ngibi biraturenze pe ibi biraturenze na nubwo wenda tubarenganya ni ikintu cyane nubwo bati ntabwo bari kumva ruto kuko ruto nawe ntakatagize avuga ati reka mpindure guverinoma reka nirukana abagize gutya reka ndebe ko ibintu byahindukana nanye mfite ubushake wenda ntibamwumve bakavuga ati turashaka kuhava ariko ubuzima muri Kenya burazimvye niko bavuga mu ngo burazimvye ku buryo wibaza aho igihugu kigana akagushobera iyi muri ibingibi bari kwigaragambiriza ubundi byavugwaga ko uko bihagaze amafaranga yinjira mu ngengo y'imari ingengo y'imari ya Kenya 61% bijya mu kwishyura amadeni iki gihugu cyafashe urumva noneho ikiba kibabaje aba uru rubyiruko runibaza ni ukuvuga ngo ese ya madeni yafashwe ubundi yakoze iki gituma cost of living ikiguzi cyo kubaho cyacu kijya hejuru ku buryo twenda gusa ubundi ni ibiki mwadukoreye mwatwe ese mwafashe amadeni mu kreya utuzi ubu tuvugana hari ikibazo cy'akazi muri Kenya urubyiruko rufite ubushomeri ibintu biteye ubwoba abantu barangiza ngiye nabonye interview zaba bari kwigaragambya babaza bati bundi iyo urebye nyine ibintu bigaragambiriza habati urubyiruko nta kazi tugira ibiki n'ibiki n'ibiki kandi noneho turasora buri kantu kose ase tukiraho uzima burahenze ni faranga ryaho burya ribahejuru
akakanya uko byasa kose uko mu rusho kumenya ingasire birumvikana ko imitegekere ya Kenya irimo gukandamiza aba baturage kujyanye n'ubuzima bwa buri mu buryo bwa buri munsi ariko hari ikintu ngaruka niba William Ruto perezida w'iki gihugu avuga ngo icyo mwifuza ni igiki ngikore umusoro yanze kubusinya ahita bihagarika yego bari bamuteze ko na usinya ari skandali babigiye mu itegeko nkihamye arabyiretse arabasabye ngo nkore iki strategy noneho n'imishahara iragabanye sinzi ikintu nabyumvise ho gutyo nibigenerwa nabirabyingendo niki hakabaye aba bakora imyigaragambyo bakaba bakora icyo bita cahier de charge mu histoire ma révolution donc française bigeze bagira ikintu kitwa cahier de charge bajyana Louis XVI urabyumva cahier de charge bagaragaza ibibazo ibyo bifuza ko bigomba guhinduka cahier de charge yabo iri mwiki noti kubivuga ku munwa gusa bakaba babyandika none ndashaka babisinya ariko bakabishyiriza umukuru w'igihugu ubwo William Ruto atari perezida w'umuresistant ya de perezida resistant badashobora no kuvuga ngo nge ntacyo mvugana namwe nagiye ku matora ibirenze ibyo abari mwigaragambyo mu bakatingi bose bafatwe bafunga kandi birashoboka birashoboka buri hari abantu ntungire ngo babigaragambya baruta umubare w'abanyagihugu cyose bashobora kwigaragambya Eldoret bakigaragambya Nairobi bagaragambya mu migi imwe n'imwe ariko hari ahandi bashobora kuba bigengeseye noneho ngo bafite iryo jwi si bibi ariko cahier de charge yabo bayashyikirije William Ruto niba avuga ngo iyi guverinoma tuvuge ko yanyoheje yambeshye ndayisheshe mu kwisesa mu gihe agitekereza abana ashyiraho bumva ibyifuzo bamufasha gushyira mu bikorwa ibyifuzo n'abajenizi ntibabyemere bakumva ko kuvaho kwa Ruto ari byo bisubizo byabo kandi mu byo bakora ntawe bagaragaza ko ari we bifuza ko bagira gute bashyiraho cyangwa yajyaho akabikemura urumva hatarimo ikibazo cy'imyumvire ntabwo nemeranywa n'ushobora kuvuga ngo ni ukubera TikTok se nta bintu byiza yigisha ubuse ntituri kuri YouTube ubuse ntituri gutangaza amakuru atuma abantu bava mu myumvire runaka bajya mu myumvire myiza nabenye n'amakuru ibi kubera ku isi ntabwo rero TikTok Instagram urubyiruko rwajyaho kubera digital system iriho ubungubu n'umuvuduko w'ikoranabuhanga ntabwo wakabaye woshye urubyiruko ntabwo ariho nemera ko woshye urubyiruko kwigira uko bagomba kwigira ku buryo badashaka no kumva ko uyu muperezida afite ubushake bwo kubumva no kugabanya imisoro none se ubu niba batangiye kuvuga ngo must go ariko haveho nabo mu ntara ba guverineri nabo mu nzego z'ibanze uturere gutyo uko nani administrative system yabo iteye ninde urabikora batamuproposhe reka nkubwire Clement rwose arigi mufite niyo niyo ariko hari ikibazo kijya gikunda kuba mu bihugu byinshi byo muri Afurika umuntu aricara akavuga atari kuzi n'ibindi ati ubu ngubu wenda abaturage niwo mutungo munini w'igihugu naho umutungo wa mbere igihugu kiba gifite ariko nanone hari igihe ujya kuno kubona ubuzima barabukanyaze reka nkubwire ariko uzi ko nk'ubu ngubu nabonye challenge ya mbere iba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika perezida baramubaza ngo twereke uburyo uzakreya akazi uzare ni gute urubyiruko uzaruha akazi kuko urubyiruko rudafite akazi nirwo rwisanga muri ya myigaragambyo uzi buriya yaba wenda ayo madeni barayafashe da ayo madeni bakayafata bagamije kuvuga ngo tugiye kubakira ubushobozi urubyiruko reka nkubwire erega buriya abantu bose dore ikintu kibica ntago bafite icyo gukora bafite icyo gukora ntago babona umwanya w'ibyo none se watekereza muri ibyo uzi neza kuri bubyuke urabyuka ujya mu kazi urabyuka ugira gute uri gushaka uko wabaho ntabwo ibihugu byinshi byo muri Afurika ntabwo bifavoriza abaturage babyo ngo usange baravuga ngo none se nk'icyo kibazo bibaza erega nabo bararezona ntago ari abantu bifata ngo barenganye perezida baravuga bati yego tuvuge mwafashe ayo madeni ariko minisitiri w'iki runaka reba imiturirwa afite hariya Nakuru reba iyo afite hariya Mombasa reba iyo afite Eldoret hariya muri Rift Valley ugasanga
yewana barakize amafaranga ruswa barabivuga ruswa ibiki ikiraho hano umva kubwira icyo kintu nge nange nemeranwa nacyo turi kwemeranwa ariko noneho niba William Ruto avuga ngo njewe nseje na guverinoma njye ushyira abantu beza bamfasha gushyira mu bikorwa ibyo abajenzi basaba kaide charge y'abajenzi yakabigaragara n'umutagaza makuru anyway tukaturaba ngo barifuza ibi nibi nibi none William Ruto washeshe guverinema bagategereza ko ashyira hindi guverinema ariko barabirahari kandi barabitanga barabitangaza noneho niba bitangaza nibyo nkubwira nyine kaide charge igende ikaba classe noneho William Ruto mugiye tashyira guverinema ngo byibuze nababandi bikungahaje agira umwanya abakurikirane sibyo kuko nawe yabaye vice president w'iki gihugu umenye ko yungirije Uhuru Kenyatta amanda zigera muri ebyiri yayungirije ngira ngo ifuke ihangaruka mu gutatanga umwanya kuri William Ruto uvuga ko yiteguye anafite ubushake bwo gukora ibyo bifuza naho ngo waruvuze afite imiturirwa abantu bose bakekwaho ruswa baranyereje umutungo wa Kenya ku buryo abaturage basigara abakene none ubuzima burazamuka ibyo imiri ibyo kurya burazamuka kandi cyo gihugu kirakize niba William Ruto dahawe uwo mwanya ngo abitegure abishyire mu bikorwa ibyo bifuza byibuze mu manda yabo banze igira imyaka sinzi niba ari 5 sepa ariko byibuze nyuma yaho bakoze iyi revolution aho bagaragaza ibibazo batejwe n'ubuyobozi bwagiye uko bajya basimburanwa muri presidence noneho batanga uwo mwanya abi yabikemura na guverinoma agiye gushyiraho noneho guverinoma ashyizeho imufashe kugira gute ukuvanaho n'aba governors n'abazego z'ibanze zikekwaho gukandamiza abaturage muri zo za ruswa aba genzi barifuzana noneho nkanjye numvaga bakaba proposa ngo dushaka swat Raila Odinga n'urugero ko njya numva bakunda kumuvuga cyangwa dushaka runaka noneho yajyaho hagategerezwa kuko twese tuba tureba yo kwira turebe ko ari gahariya n'imigendekere yo ku isi ni rusange ni rusange buryo irasangiwe oya buriya iyo bigenze nayo muri Kenya no mu Rwanda no muri Uganda no muri Amerika byanze bikunze bigira no muri Amerika my friend batagira ngo ubisisiga imeze connected iri interconnected ku buryo ingaruka ikibazo kibaye hano kigira ingaruka hano naye ngukuru niyo argument atangaga nkanje mu mboni zanje uya mutu akaba yahabwa umwanya hatabaye abantu bapushinga uru rubyiruko kuko uru rubyiruko hari gihe waba ruri inyuma wese aka iriya muruta akaba atahabwa uyu mwanya kuba yarasheshe guverinoma akaba atashyiraho abandi bamufasha none bacikinge urabona yavanyeho arega buriya nubwo yeguye yari yabonye ko yakuweho n'ubundi umuyobozi wa polisi ku rwego rw'igihugu urabyumva niba ataravugurura ngo noneho abyibuze ashyireho amaraso mashya guhereye mu nzego z'ibanze asubiza ibibazo abaturage bafite noneho ubuzima bakabona imibereho na twa tuzi tukajya mu turere no mu ntara cyangwa se ahagereye abaturage badafite icyo bakora cyangwa urubyiruko rudafite icyo bakora baragira ngo uriya muruto akore iki nubwo yagenda ninde uraza akora ibyo bifuza batamupropose bakaba bamuvuga ibiro bya bishingiye ku nzangano za bamwe babategetsi oya hari n'igihe ibyo kuvuga nibyo hari n'igihe usanga ibi ngibi biri accelerate n'umuntu runaka ushaka kugira go taking advantage ku rubyiruko no kugira ngo agire icyo ageraho byose ni ibintu biba bishoboka ariko muri make donc urubyiruko nyine rwongiye kujya mu muhanda nicyo twabwiraga abantu wenda tunasoza rwongiye kujya mu muhanda ruvuga ruti no Ruto noneho noneho nawe must go ntago bikwiriye kugarukira kuri ntago bigomba kugarukira ku baguverineri ngo bigarukire kuri abandi ba ministre cyangwa se abandi bo muri guverinoma ahubwo Ruto must go barashaka ko Ruto agenda Clement ntitwasoza tukagaruka mu kanya buriya twasoza ariko muri ko gusoza nyine mu byukuri urabona ko isi keneye uburyo bumwe ku bundi ibihugu keneye uburyo bumwe ku bundi bwo kureba uko imigendekere myiza y'abatuye isi igenda neza buriya nubwo wakwikungahaza nubwo watoteza abantu bakavuga ko hari aho babangamiwe birasaba ngo abantu batekereze icyatuma abaturage
byibuze nabo bumva ko bari kwisi bumva ko mu gihugu cyabo bafitemo ibintu byiza bituma yenda bagibona ni imibereho ya twasoza yego okay reka dushimira abadukurikiye n'umwese rero mubana natwe byose no kuri Sham TV reka tubabwire ngo gukurikira amakuru ya 10 bigana nago bigoye ujya ku ijambo subscribe ugakandaho risigara riri mu ibara ry'umukara kera ryari mu mutuku ariko ukandaho ubundi ukajya ubona amakuru yacu kugera ibya byose bakunzi bacu rero turagaruka mu kanya Kremanda gushimiye nanjye gushimiye Jean Pierre sawa sawa okay.